kuwana na Yesu iteka mwijuru biduteru munezero bika twishimisha. Haleluya, haleluya. Mwene so Pastor Dr. Gakwaya Emmanuel wongeye kuza kugira ngo dufatanye ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana itubwira muri iyi minsi ya nyuma. Ijambo turarisanga mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero, igice cya gatatu, guhera ku murongo wa 14 kugeza ku wa 18. Reka dufatanye dusome. Nicyo gituma bakundwa, ubwo mutegereje ibyo mukwiye kugira umwete wo kuzasangwa mu mahoro mutagira ikizinga, mutariho umugayo mu maso yanyu. Mumenye yuko kwihangana k'Umwami wacu ari agakiza, nk'uko mwene data ukundwa Pawulo yabandikiye abibwirijwe n'ubwenge yahawe, ndetse no mu nzandiko ze zose yavuze ibyerekeye ibyo. Icyakora zirimo bimwe biruhije gusobanukirwa ibyo abaswa bahindagurika bagoreka, nk'uko bagira ibyanditswe bindi bakizanira kurimbuka. Nuko rero bakundwa, ubwo muburiwe hakiri kare, mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushikama kwanyu, ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo Umwami wacu n'Umukiza wacu. Icyubahiro kibike none n'iteka ryose. Amen. Tumaze hano kubona impuguro Petero aha Abayuda, abo yari ashinzwe kubwiriza ubutumwa, bari baratataniye hirya no hino. Nkuko tubibona mu rwandiko rwe atangira ku murongo igice cya mbere, umurongo wa mbere, abo yagombaga kubwiriza. Hano rero dusanga ko kuri uno murongo wa 14 ngo nicyo gituma bakundwa, ubwo mutegereje ibyo, agenda bavuga ibyo hano hose na hariya ku murongo wa 16 barabivuga ngo yavuze ibyerekeye ibyo. Ibyo nta bindi ni ibivuga ku murongo wa 10, aho bavuga iby'umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura. Nubwo hano bavuga bijya gusa n'iby'umunsi w'imperuka, ariko ni ibyo kugaruka k'umwami wacu aje gutwara itorero. Hano rero avuga ngo mu murongo wa 14 turasanga ko aravuga ngo nicyo gituma bakundwa, ubwo mutegereje ibyo mukwiriye kugira rwose umwete wo kuzasangwa mu mahoro mutagira ikizinga. Hariya Pawulo arasanga ko abari habwira abizera bagombye kuba bafite amahoro y'Imana nk'ikimenyetso cyo kuzatsindishirizwa. Ikindi kandi ngo ariko bashobora no kutanezeza Imana bitewe no kudakora ibyo ibategeka gishaka, bityo bakaba bashobora kutazabona ishimwe cyangwa ingororano ubwo umwami wacu Yesu azagaruka. Niyo mpamvu rero yagombaga kubahugura kugira ngo igihe umwami Yesu azagarukira azabasange bahagaze neza, bari maso ku buryo babona ingororano n'ishimwe ry'umwami. Ku murongo wa 15 turasanga Petero ari avuga n'ibya Pawulo ibijyanye n'inzandiko yanditse kandi akoresheje ubwenge yahawe. Tugasanga iyo dutekereje ibya Petero, wa wundi Yesu yavuze ko azamushinga itorero rye, ukareba na Pawulo uwo Yesu yafatiye mu nzira ari hatoteza itorero, usanga Pawulo kugira ngo amuvugeho usanga bifite hari ubumwe hagati ya Pawulo
ndetse na Petero kuko muzi neza ko Paulo mbere yuko atangira yabanje kujya kureba Petero na Yohana na Yakobo bo bavuga ko ari inkingi z'itorero ariko Paulo ahora akaguma kwemezwa no kwemeza yuko ata ubutumwa avuga atabuhawe n'abantu ahubwo yawihawe n'umwami Yesu muzi neza ko nawe yafashwe ari mu nzira ajya gutoteza itorero ari mu nzira agenda agiye gutoteza itorero hano rero usanga Petero myandikire ye yandika kubijyanye n'ubuzima bw'umukristo akavuga ibijyanye n'itorero mbese no gukorera Imana service usanga rero hari ibyo bahuriraho kuba barandika n'iby'ijambo ry'Imana ariko kandi n'ibyo bindi bikabatandukanya urebye uko bari bameze kera umwe yari umurobyi undi yari utoteza itorero ry'Imana muziko na Stefano bamwishe Paulo arinze imyenda yabagiye gutera kumutera amabuye baratandukanye rero ku mibereho yabo ya mbere no ku miterere yabo Paulo we rero we yandika kubijyanye no gukizwa n'ubuntu ariko twabonye ko Petero we yandika ku buzima bw'umukristo mbese no kwitorero ndetse n'umurimo ukorwa mu itorero Petero ashishikariza abamwumva kudakurikira abigisha b'inyoma bashingiraga kwigisha kwabo ku bijyanye n'ubwenge bafite gnostic bigisha gutwikira ibyaha bese no kuvuga ngo ntabwo bo babwira abantu ibyo kwihana ahubwo bagamije gusenya bari bagamije gusenya ingisho za Paul niko tubisanga kuko nibyo na Petero ari havuga hano bo ibyo bigisha gutwikira ibyaha nkabigisha binyoma ni nabyo rero Petero hano ari hagira inama abo yandikira ikindi nuko icyabashakiraho Petero cyabashakaho abo yandikiye nuko bagomba gukura no mukumenya Yesu Kristo n'ubuntu bwe kurushaho kumenya Yesu Kristo rero kumenya ni ijambo hano rikomeye cyane kuko uko urushaho kumenya Yesu Kristo ni kurushaho kumenya uburyo abigisha b'inyoma bariho bayobya abantu mu myigishirize yabo kumenya rero Yesu Kristo twabivugaho ikintu bimeze gutya umuntu ashaka kukubwira ikintu tenda tuvuge kumenya Yesu Kristo ukaba wavuga uti Yesu Kristo ndamuzi ukaba wavuga aho yavukiye na kwari umwana w'Imana ko yabyawe n'umwana Maria ibyo ngibyo ukabura bizi ugarukiye aho ngaho ariko ushobora no kuyenda kwiyongeraho ikindi ku ntambwe ya kabiri ukavuga ko yari n'Imana yahoranye n'Imana n'ibindi ukavuga ko yaje gukiza abantu sawa urumva ashaka kugira kugarukira ariko kumenya Yesu Kristo tugamije kuvuga hano nuko twagombye kumumenya kurushaho ni ukuvuga ngo kumenya Yesu Kristo ni ukumenya ijambo ry'Imana noneho kuko ari ryo rimutumenyesha noneho natwe uko ugenda urimenya ukarushaho kugenda urishyira mu bikorwa niba ari n'umurongo umwe nk'uko tubisomye tukumva ku isi izashira ikayonga tukamenya ibyo bintu tugiye kwitwara gute ni ukuvuga ngo turafata ijambo ry'Imana turishyire mu bikorwa noneho ni muri ubwo buryo twagombye kumva kumenya Yesu Kristo kurushaho kumumenya nuko tugendera mu ijambo ry'Imana aho kuryumva gusa ahubwo tukaryumvira tukarikurikiza ibyo rero nibyo nshaka ko twamenya ko
kumenya Yesu Kristo, kumenya Imana, n'ukumva ijambo ryayo, noneho tukarushaho kurikurikiza. Muri uko kumenya rero, dusaba ko Pawulo avuga ko nta kibazo ku mikurire yo mu mwuka, ko nta kibazo abantu bagombye kugira mu mikurire yo mu mwuka. Iyo bamenye batahuye bari abigishwa bigisha babi b'abanyostike bigisha bakurikije ubwenge bwabo aho kwigisha gukizwa n'ubuntu, nta kibazo mu mikurire yo mu mwuka. Ikindi cya kabiri twasangamo mu kumenya Yesu Kristo ni uko tuzakura mu kwizera, ukwizera kugenda gukura kuko uko Imana igenda idutraininga, iduha tunyura mu bigeragezo, itugeragira kwizera kwacu, nuko umukristo agomba gukura. Ibigeragezo rero biturutse ku Mana biba ari byiza kuko biba bushaka kutwereka urugero tugezeho, ntabwo ari kimwe n'ibigeragezo bya Satani cyangwa ibigeragezo twikururiye twebwe ubwacu. Ikindi cya gatatu twavuga nuko isi tugendamo y'icyaha yuzuye irari izakomeza gusuzuma uko twizera. Uko tugenda hano ku isi, isi izaguma igire gute idusuzume, isuzume uko kwizera kwacu. Niyo mpamvu rero tugomba kuguhagararamo kugira ngo igihe Yesu azazira azasange duhagaze, duhagaze mu mahoro, duhagaze neza. Ikindi ni uko dukeneye gukura mu ngeri izo ari zo zose, ari ugukura udakura burya mu mwuka, aragwingira mu mwuka nyine, udakura mu n'umubiri iyo udakuze nuko bimera. Ni ukuvuga rero birashaka ko dukura mu ngeri zose, uko dufite umubiri ugakura kuko nawo ni urusengero rw'Imana, mu mwuka tugakura kandi no mu bugingo bwacu tukagenda dukura. Ikindi ni uko buri munsi twakomeza kujya twegera Kristo, tugahagarara mu kuri mu bihe byose twanyuramo. Ahangaha rero mu kwegera Kristo no gukomeza gusoma ijambo, twumva icyo tubwira, tugahagarara mu kuri kuko ari cyo Imana idushakaho muri ibi bihe. Nagira ngo rero mu gusoza, nagira ngo iyi nyigisho turusheho kumenya Yesu Kristo kuko ari byo Imana idushakaho, kugira ngo Yesu nagaruka azadusange turi maso, kandi kugira ngo tuzahabwe ingororano n'ishimwe yatugeneye. Uwiteka abahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Mira.